Ahubwo wowe ni wowe wikozeho kandi uri n'iwanyu we. Njye mba numvisha. Mba ngomba kudripinga mpaka. Ahantu hose. Mpaka. Buri munsi abantu. Cyangwa ugiye gusohoka? Oya sha, ntabwo ngiye gusohoka kuko Ahora nyambaye. yiteguye abashyitsi. Ahubwo ahora yiteguye plot waragiye guhita asohoka. Watubwiye kare. Ahubwo natwe dutema. Dutema kare. Mbata se ndabona mwaje muri groupe, mumeze gute se ko mutajya munsura icyarimwe, nkaba mbona mwaje nk'akagoroba k'urubyiruko? Njye naje urwanya mbasanga, ahubwo nari ngize ngo hano hagiye kuba show ya danger, ko mbasanze hano rwose. N'uburyo nyine yari Mwibagirwe, yiteguye. mwibagirwe, mwibagirwe. Mumbwire, bimeze gute se? Cyane, sawa kabisa. Njyewe naje kuri gahunda yanjye, rumva abangaba sinzi ubwo nabo izindi baje. Mwebwe se mumeze gute? Sha, natwe kubona gutya rwose zacu, njye ntanizanye mpasanga uyu nguyu. Susi ko nanjye naguhamagaye se, naguhamagaye nza kwisurira, Wenda ahubwo birantunguye. Wenda hari nk'agasurprise mugiye kunkorera. Surprise se wavutse? Ziyore. Mvuka buri munsi. Uko bwose amafaranga yarabuze, baby, byihorere. Za zindi za anniversaire za fake. Zabikanga. Mubwire rata shungiye ikintu cyanzanye, urumva umujama wanjye yitwa Fred, ndakeka uramuzi, ngo mwajyanye kurangura, sinzi, yambwiye ngo yakumereye telefone nyine yanjye iPhone, ngo uzaze uyimereze. Ninde? Fred. N'ayo mazina sinjya nyamenya, ngo inde? Umva, ntuzane bya bindi bya jokes zawe, ndakuzi. Minisitiri, ayo mazina sinjya amenyana nayo reka. Umva, None se ngo yabaye iki? iPhone yanjye mwavanye hanze kurangura, baby. Njyewe Makenze? Wowe rwose. Umva, nanjye nyine mva mubwire se, ibaze nawe bagutumye telefone hano, nanjye mva mubwire nyine shuri nyine ma chéri wanjye bamwita Joshua, nanjye yambwiye ngo yakomereye telefone nayo. Ko mukora bakorana ari group. Nese babajyana kurangura. Wowe se madamu, ufite ikihe kibazo? Sha, njye ni Dani, ntabwo umuzi. Yambwiye ko aranze gutora phone. Igisekeje, ayo mazina nk'ay'abakarani sinanayazi. N'udusukira abakunzi. Umva make, ntutangire kutuzana bya bindi byawe. Abakarani. Basi. Wowe yitwa wubahuka. gute? Ntabwo ikibazo cyari uwanjye, ngende kumva ibyanyu, munyereke abo bagabo banyu numva bavuze. Ese reka mbabaze, ndi posita ku buryo bantuma ama iPhone? None se ku buryo wajyanye mfata n'umuntu? amafaranga yanjye nagenda umuntu akanoma anoma nkande? Wajyanye Basi se n'umuntu nazo se uhaje. abizi kuri inshuti yanjye, kuko umera telefone ubundi- ngwizanire ni ibintu bya danger. Ngaho nyereka urusheri wawe ntazi, ngo bamwita de Fred. Mana, ayo mazina ni ay'abakarani, ngaho munyereke mumenye. Abakara akoma. Kabwira. Nta nyine, nta ribi, njyewe ibyo bintu muri kumbwira ntabwo byanze. Munyereke, nyereka. Tuza njye nkomo. nkwereke umuntu nyine. Man, ntudukinishe si. Kankwereke chéri wanjye wayiguhaye, sibyo? Telefone eshatu zose Basi urashaka umbwire ko kuziturya. utamuzi. We eshatu. Ese uyu nguyu uramuyobewe, man, amanyanga ye? Tuza Urashaka nkwereke. kuturya telefone eshatu zose, man, iPhone eshatu. Ubwashaka kudukinisha, man. Mani, ntugire Ariko siko muri abasazi mwa bakobwa. Shaka kugura Ahubwo indi muri musazi. iki minsi nkunda abana basara bameze Abana. Abana se? Mumbwire. Ubwo uranduta. Okay, nta kibazo. Mbarira mugushakire nkwereke ko uyu mutipe utagize. Nta kibazo. Ntabwo Ngaho. muziranye. Umva, njye si ngombwa ko nanakwereka Nkwereka ifoto ifoto y'umugabo ye. wanjye, kuko urabizi neza yaguhaye telefone yanjye. Iriya telefone ndayishaka. Umva, nanjye phone ndayindi mvuye mu rugo mvuga ati ndashaka Sha, phone. murasekeje. Cyane, nanjye naje nta telefone nazanye Ubwo kabisa. mwaje Uyu mukwezi mutipe ubwo ntabwo busura ngo muje Joshua kureba ntawe uzi. Makenzi. Rebaga. Oya, uyu ni chéri wanjye. Jesus. Uyu ni chéri wanjye. Fred se? Uwo ni chéri wanjye. Fred se yabaye Joshua ryari? Umva, njyewe uwanjye yitwa Dani, simbizi bya iki. Ngo yitwa nde? Yitwa Joshua. Ngo ah. Joshua. No kubyumva, Dani. Ariko mwese rero reka mbabwire, muri abasazi no kumubona Abandi mugenda. Uwo muhungu bamwita Joshua cyangwa bakimwita ibyo bizina by'abakarani muri kumushyiraho. Yitwa Dani. Rero reka mbabwire n'ukuntu yitwa. Uramuzi se basi? Reka uwo ni boyfriend wanjye. Inshuti yanjye uvuze. Ngo ni boyfriend wanjye. None ntihari ari kumuhamagara ko uko naza mwita. Ikindi, reka mbabwire izina rye, mureke kumwita ibizina by'abakarani, please. Yitwa nde se Sibyo? ma? Yitwa Bamwita Prince. Prince. Ah, uwanjye yitwa Amatelefoni Dani. yacu ashaka kuyatuza. Bamwita Prince. Ese ubundi Please, reka muba babanze mugomba mujye mumenya n'amazina y'abantu, sibyo? Ikindi cya mbere, wowe ko numva mumbabare mumpire. Ku mugabo mwashinze. Umugabo. Yego, mugabo. Umva rero Zishinga amatwi, zifite amatwi Yaba uriya ahagaze nk'ayo mutipe kwawe. Nawe ari imbwa, yaba ari icyo, Umva. yabaseze mwese, ni njye girlfriend we, ibyo Umva, ngibyo ni njyewe. Kuri girlfriend y'iyo iPhone katayiguhaye. Ndashaka Give me iPhone, mine. umva. Mpereza telefone yawe. Katayiguhaye. Kandi yambwiye nze nyifate, mpereza hano. Iyo aba yarishimiye Aho wowe kuyiguha. umusazi. Reka mbabwire rero ikindi, mwese muri Uziranye he gusakuza nawe? iPhone. Uziranye he nawe wowe? Ibaze yarambaza ngo nziranye hehe nawe. Gusakuza iPhone kandi iPhone ntayo mfite. Murabona telefone mfite si iPhone. Nyine Warayiriye. uziranye Nyine wowe he? telefone yanjye Yewe. wawe warayiriye. Mwe Uru mwahuriye. rugo mwicamo murabona Uzi rusaba Fred imyaka amazi. tumaranye? Mumaranye imyaka ingana? Uru rugo Guhera ngiye niga primaire. Mwahuriye he? Aho guhurira wowe birakureba? Ni Apfa ibihe? kuba ari boyfriend Mwitonde. yawe. Manze mbabaze, muri ndamuvuga ngo iyo iPhone narayigurishije. Uru rugo rurimo ruri ahangaha mwicayemo, murabona rusaba amazi cyangwa umunyu? None iri he? Wicaye mu mazi no kuduhereza ibyacu. Yemwe bakobwa, ubundi urusaku mufite muri uru rugo rwanjye n'uruvuga iki? Ni N'urusobanuro? umukobwa wawe. Umukobwa wawe. Dushaka telefone yacu. Ese mwe ko mwishyiramo Ariko amazi? ni iyanjye, ni iyanjye, Ni iyanjye. Mera, upfa nkubwire ukuntu Wenda bimeze. ndagira ngo mbanze mbabaze, telefone muri kuvuga ngo mushaka ni telefone igenda? iPhone iPhone yanjye. yanjye. Boyfriend Shiri wanjye yanjye Fred yabaye. yahaye uyu aka Boyfriend gakobwa wanjye. kawe ngo kayimere. Boyfriend wanjye. Ah. Ewe. Please. Iki se? Tonde mbanze nsobanurire umumere, mubwire uko ibintu bimeze, hanyuma namwe ibyanyu niba mwanasaze mubivuge nyuma. Ahubwo niwe wasaze. Rata mu magambo mbwire muceceke. Njye nari ndi ku ishuri, abandi ba mwari, ese wacecetse? Ku ishuri. Wacecetse nka mama. Umva nkubwire, njye nari ndi ku ishuri, none abandi bana bakunda kuvuga ngo bafite amatelefone, ngo gute tudatunze amatelefone, kandi bo baragenda bagahura n'abantu bakayaryamana bakabahereza amatelefone. Then nanjye ndavuga ni gute abandi bana twigana baba bafite telefone, njye nayo mfite? Bampuze na yambwiye ko si bambwiye ko yitwa Prince, njye nari nzi ko yitwa Joshua, nari nzi ko yitwa Joshua. Ariko wikubaka abantu, njye bambwiye ko yitwa Joshua, turahura. Njye ndashaka kumenya telefone muri Mama, kuvuga kabanze gusa- igenda ite? Eh, kandi Niyo ubusanzwe bahaye umukobwa uyifite, njye naryamanye na Joshua. Ubundi rero uvuga ko waryamye, wagaramye ngo baguhe telefone, urinda uryamira telefone wabaye. Kuba uri imfubyi se bisobanura kujya kugarama ngo baguhe telefone? Umwe ngo ni umugabo, ngo niwe nuriya ngo niye. Ubundi iyi telefone izacikamo ibice bingana. Yewe, ni iyanjye. Ni iyanjye. Yarayimuhaye ngo azayimereze, kuko we yarambwiye ngo baragira ute, barakorana, ngo yagiye Dubai, arayimuhereza. Njye nagiye gufata telefone yanjye, ubuzima bwanjye nabushyize mu kaga kugira ngo ibone. Umva, njye reka mbabwire, urwo rusaku ngira mufite aha ngaha, mupfire mu rugo nimudashaka gusobanura ibyo bintu by'iyo telefone. Ubundi si kutubaza twebwe, uyu mukobwa we wambaye. Mubaza iki? Muri kuvuga ko wagaramye n'ubu ukagarama nawe ukagarama. Mwe mwabaye umuntu ariryamiye, urumva yabuze amahoro kubera ibi. Haba abakobwa mwabakuye. Ntabwo ari izi nkobwa. Ase Rwasuka, ibi ni ibiki mwateje mu gipangu? Mwatubuje kwiryamira. Narebera agakobwa ngo karyamye. Ariko muri bo bite byawe? Ngo ukaza kuyibariza iwanyu. Bagaki. Uretse gato. Abo bakobwa baraje ngo umwe ngo yazanye telefone, ngo ni umushuti we, ngo niba iki, ngo uyu nguyu ngo yaryamanye n'umugabo ngo kugira ngo akunde abone telefone. Ubu mbese nanjye Niko mukobwa. nabuze ibyo ari. Urumva umaze kugira amatako mazima yo kumanika, urumva ufite imigongo. Uhise Ubu yararyamanye ko ari iyanjye. Phone ni iyanjye. Waravuye ko ari umukobwa wacu waryamanye n'umugabo. Aba ngaba bose bari kuvuga, uyu nguyu niwe uri Njye kuvuga ngo telefone yaryamanye ni n'umugabo, iyanjye, ni uyu nawe akavuga ngo niye, uyu nawe ngo niye. Mbese nabuze telefone ngo ni iyande, ni iyande. Iyo telefone yacikamo ibice bingahe? Iba ari None se wowe Ntabwo disi we mbizi. ko mbona uri nyirasyori warayigaramiye? Ase Rwasubita, ngewe ikibazo mfite. Umwana ungana gutya. Ninde Ni ngombwa se urikira? Ninde Ubu waryamye urijeri. kubera Ese telefone ngana muri n'aka bose? kantu nguki. Muri mwese ni ko numva ikibazo, ninde nyiri iyo telefone? Ninde waryamye? Ni iyanjye. Ubu nanjye nibyo byanyobeye. Ndabaza ngo telefone ngo ni iyanjye, ngo ni None iyanjye, tugiye ngo ni kuri iyanjye. uretse gato. Bose baryamanye Make make, buretse, ceceka, ceceka, ntaguceka. None sinakoze iki njyewe? Aba bakobwa baje hano bansanga mu rugo, ni inshuti zanjye, bari kumbwira ngo umuhungu ngo umwe yitwa Fred, ngo undi yitwa nde. Njyewe abahungu Make, iyo telefone yaragurutse igwa mu rugo. Ariko njye sinigeze nyiryamanira. Yahageze ite? Njye ntabwo nayiryamaniye. Njyewe umuntu wayimaye ni umushuti wanjye, ni umu boyfriend wanjye, bamwita Prince. Sibyo? Aba bakobwa rero sinzi ikintu bari kuza bambwira. Noneho uwo mushuti wa uvuze ngo ubuki mu Gifaransa? Bamwita Prince nyina, bamwita Prince. Ngo ni boyfriend, ni Ni boyfriend wanjye. Ariko abakobwa bari aha, mana nyagasani. Basuruta. Wumva mwe abakobwa. Abo bakobwa bose Mumvire ko mu bari guhuza n'amazina atandukanye n'umuntu bahamagaye uwo Ahubwo musore bameze akaza. nk'ubusandi buri mu ryari. Mbega mbabwize ukuri, nimukomeza kuzana ubusutwa mu mwana wawe. Nuko uburara butangira. N'uyu nguyu, n'uyu nguyu. Yewe, mucece. Ngo narayisambaniye, navuze ngo telefone ni Mujye iyanjye. gusambanira hirya, mutonde mupira mu rugo. Bareba. Sandi mu make niko ubu urakuze rero ku buryo ugezeho kugira ngo ujye kugaragara telefone. Erega nahise njye ndi imfubyi, telefone umugabo. Ubu ni imfubyi se bisobanura kujya kugaramira telefone? Kamabwire. Uretse. Bayiguhereza se iri he? Bare rimwe. Iri hano muri uru rugo rwawe. Ariko ceceka. Mbare rimwe, kabiri, gatatu, mwese. Njye ntabwo Jugunya hanze imyanda. Hata nibasohoke bagende, basohora muri uru rugo bagende. Usanga urahaga abantu buri muntu. Ibyo birabareba, hano ni iwacu. Makenzi ni uwuhe? Ariko abantu mwese muraza mubaza Makenzi, mubaza Makenzi, Makenzi. Buri mwana wanjye, buri muntu wese. Turi abakozi ba RIB. Nyine njye nitwa Rwasurutare. Makenzi rero, njye nitwa Rwasurutare, uyu ni umudamu wanjye Makenzi, ni uyu nguyu. Ako haguruka rero kure, uyu ni Makenzi, ni umukobwa. Okay, n'uyu. Oh. Twari tuje kureba phone ufite, ni iPhone 12 Pro Max iri mu ibara ry'umweru. Wayiduha? Ngo? Urayiduha cyangwa uze tujyane? Nanjye hari umuboyfriend wanjye yayimye. Gusa umuntu wese Wasa arayifite. Ariko sinabonye ari wowe ufite, uzaniye telefone hano hirya. None se niba nyifite, ntabwo ari umwana wanjye wayima? Afandi, niba iyo bibye ati. Byari ibyo, murakoze. Ntabwo telefone naryamanye. Ntabwo mwatwagose telefone yanjye. Telefone njye naryamanye. Telefone. Telefone ni iyanjye. Ibaze ko Nanjye ni iyanjye. ibaze mwese ino telefone ni Ni iyanjye. iyanjye rwose. Ibaze ko njye nagiye kuryama nari mfite Mwese imyaka muze cumi tujyane, nta n'irindwi. kibazo. Njye ntabwo ndimo. Ntabwo wayijyana. Telefone ni iyanjye. Muradukurikira, turabikemura kuri RIB. Utu natwe turimo, oya. Turavuga abana bakobwa bavuga ko Telefone ni iyanjye. Eh, Telefone ni watwaye. iyanjye.